Mutubwirire n'abo bakobwa, nabo namwicaje, ni bakobwa neza rwose. Uzabyare kobwa na hungu, maze muhindukire umurebe mu maso kwa kundi nabikubwiye, museke mumwenyure. Inseko yica umwanzi, inseko nziza ikica icyago, inseko nziza igahosha amarira, inseko nziza ihosha uburakari. Uzategurane ifunguro ubwitonzi, urimusanganize, maze umufate mu gihugu, umubwire uti: "Mutware mwiza, ngiyi ifunguro nateguranye ubwitonzi." Uzamusekure, ntuzamusumbe, uzamuhate urukundo, umuhate igikundiro, umwegereze urugwiro, umwangishe urwango rwose. Nyagasani azabigufashe. Nawe muhungu mwiza rwose, uraberewe kandi urasa neza. Nkundira umufate mu gihumbi, maze umugwe mu byano, nk'uko uko ngenda usubye imisango ari mwiza rwose. Muramukanye, mukundanye kandi mwegerane, ntawe ubatanya rwose. Mama yemeye kugutanga, nawe bamuguhaye. Mugende mwagure umuryango nk'uko babyifuza. Amaboko yanyu azazira ubwanza kandi urugo rwanyu ruzazira icyago iteka. Nanjye nzajya mpora mbasabira, ntabwo birangiriye ahangaha. Dore njya agira umugisha benshi nsabiye urubyaro, bajya batinzamo, ndetse yemwe bakabyara n'impanga. Namwe ndabibifurije. Oya rwose si igikabyo, namwe mushaka mwabishima, kuko nanjye niko nisanze. Murakoze, mwisubize mu byicaro byanyu nk'uko nabibabwiye. Ndizindi bisabeti byiza kandi tungararije no umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose kibangamira Umunyarwandakazi. Ndi Uwimbabazi Murerwa Nadia. Uwampugura azampamagare. Nibyo se? 078154813903. Ngayo nguko, ndumuriza abageni n'iryo amazina yanjye. Murakoze, murakarama. Ah. Barakoze cyane, barakoze, barakoze. Twinjiye mu Mwiza rwose, uraberewe kandi urasa neza. Nkundira umufate mu gihumbi, maze umugwe mu byano, nk'uko uko ngenda usubye imisango ari mwiza rwose. Muramukanye, mukundanye kandi mwegerane, ntawe ubatanya rwose. Mama yemeye kugutanga, nawe bamuguhaye. Mugende mwagure umuryango nk'uko babyifuza. Amaboko yanyu azazira ubwanza kandi urugo rwanyu ruzazira icyago iteka. Nanjye nzajya mpora mbasabira, ntabwo birangiriye ahangaha. Dore njya agira umugisha benshi nsabiye urubyaro, bajya batinzamo, ndetse yemwe bakabyara n'impanga. Namwe ndabibifurije. Oya rwose si igikabyo, namwe mushaka mwabishima, kuko nanjye niko nisanze. Ndi Isimbi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi. Nzira gusuhereza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Ndi umwari w'Umunyarwandakazi urajwe ishinga no gushinga umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose kibangamira umuntu, by'umwihariko ikibangamira Umunyarwanda. Umva ye, ndi mwene Kanyarwanda, uwabihakana namugusha ishyanga agaha iby'imahanga kandi amahanga ahanda. Ndumuriza abageni Nadia.